Kuguhindukirizaho bariya bantu, uzabaha imvura. Baha imvura kuko warabivuze. Iteka ryose nushaka gusenga amasengesho agira umusaruro, jya ushingira ku byo Imana yavuze, uyibutse ibyo yasezeranije, uvuge ngo: "Mana, si wowe wavuze ngo? Mana, si wowe watubwiye ngo? Mana, si wowe watubwiye ibi ngibi?" Uzabona Imana yiyamuruye, ikubwire ngo: "Sinjya mbeshya, ndi Imana y'ukuri." Ariko mujye mubizirikana, Eliya arasenze, Satani agomba kuba yaravuga atoya: "Nanjye noneho ndatambikamo ibiganza byanjye, reka iyi mvura nanjye mbe umuyaga, mbe nk'ubuje guhuha ibicu." Kuko burya na Satani izo mbaraga arazifite. Nimuba mubishidikanya, muzasome mu gitabo cya Daniyeli. Daniyeli yarasenze, asengera ko ubwoko bwe butaha, mu gice cya 9. Noneho Gaburiyeli aho yaziye aramubwira ngo: "Daniyeli ukundwa." Nkunda niyo qualificatif ya Daniyeli. Daniyeli mu ijuru bamwita Daniyeli umugabo ukundwa. Daniyeli ukundwa, ngo ugitangira gusenga warashubijwe, ngo kandi Imana yarantumye ngo nze nkubwire, ngo nkwishurire ibizaba ku bwoko bwawe bwose, ngo ariko ngeze mu nzira, ngo umutware w'ubwami bw'Ubuperesi arantangira. Ntuzajya ubona ibisubizo byawe byatinze, ntuzacike intege, ko hari igihe Satani ahagarara mu nzira akavuga ngo: "Ibi bintu ndabibloka, ntabwo ndi bwemere ko asubizwa, kuko nasubizwa ndaba mwaye." Kandi iyo Satani yaborotse ibisubizo byawe, akoresha abandi bantu bakaza kukubwira yuko hari abantu bakumanitse mu giti, hari abantu bakuroze, hari abantu, hari kanaka, akaguteranya n'abandi. Njyewe nakubwira ikintu kimwe: n'ubundi ikibazo ntabwo Imana igusubiza kuko batakuroze, ntabwo Imana igusubiza kuko abantu Imana igusubiza kuko ari Imana, ikavuga ngo: "Ke ibyo bakoze ndabihindura ubusa, ibyo bakoze ndabivanaho, ibyo bakoze ndasubiza umuntu wanjye, kuko njye ndi Imana." Ariko iyo watangiye kujya muri ibyo by'abarozi, uratangira ukanga abantu, ugatangira "Ninde wandoze?", ugatangira kujya mu bapfumu. Oya, tumbira Imana yawe, uyigumeho. Eliya yashyize amaguru, yashyize umutwe mu maguru, atumbira Imana, arahumiriza, atumbira Imana, akavuga ngo: "Oya, ndashaka gutumbira Imana, ntabwo nshaka gutumbira circonstance. Wenda ijuru ryirabure, wenda ijuru ribe bleu, wenda ijuru ribe uko ryasa kose." Abwira umugaragu ati: "Subirayo undebere." Ndashimira Imana cyane kubw'uyu mugoroba, kuko kubona abantu bangana batya mu mvura ingana gutya nacyo ni igitangaza cy'Imana. Ndagira ngo nshimire, nari ndimo gukurikira kuri YouTube ngo ndebe abariho, bashobora kuba benda kungana n'abo dufite hano mu rusengero, ariko birumvikana kuko abantu benshi ntabwo bashoboraga guca mu mvura ngo baze, bahisemo gukurikirira mu rugo. N'abari kuri YouTube ubwo ngubwo nyine ndabasuhuje, umugisha w'Imana. Haleluya! Turi mu cyumweru cyacu cya kane cy'ano masengesho y'iminsi 40, turi ku munsi wa 23. Turimo turiga ku ntego ivuga ngo imbaraga zidushoboza gukora umurimo w'Imana. Ariko ubundi unakuyemo kubyita imbaraga zidushoboza gukora umurimo w'Imana, dushatse twazita imbaraga zidushoboza kubaho nk'abakristo. Haleluya! Kuko buriya njya nanga iyo ibintu by'Imana twatandukanije umurimo w'Imana no kuba abantu b'Imana. Ubundi umurimo wa mbere dushobora gukora ni ukuba abantu b'Imana, kubera yuko nk'uko twabibonye ku cyumweru, ikintu cya mbere kigira imbaraga mu buzima bwacu ni ubuhamya. Kandi ubuhamya ni icyo uri cyo, ntabwo ari ibyo ukora. Ubundi mu buryo bw'Imana urabanza ukaba uw'Imana yishimira, hanyuma ibindi bisigaye byose ikabikorera muri wowe. Amen. Byorohera abantu gukorera Imana uko babyumva, sibyo? Kandi gukorera Imana uko babyumva bituma birema umutima ko ntacyo bitwaye. Kabura atari ko jyewe ndasenga, sawa. Ariko jyewe ntanga n'amaturo, ntanga icyacumi, sawa. Ariko icyo wagombye kubanza kureba ni icyo uri cyo, kuko icyo uri cyo, reka mbereke uko bikora. Icyo uri cyo kikwandika mu gitabo cy'ubugingo. Hariya mu gitabo cy'Ibyahishuwe, mu gice cya 20, baratubwira ngo: "Nuko ibitabo birabumburwa." Hari ibitabo by'imirimo, ariko ikigenga uko byose bizagendekera buri muntu ni uko wanditse mu gitabo cy'ubugingo, ukaba umwana w'Imana. Haleluya! Kuko muri icyo gice baravuga ngo nuko abo basanze batanditse mu gitabo cy'ubugingo, nubwo mu gitabo cy'imirimo bafitemo ibintu byinshi, ngo batabwa mu nyanja yaka umuriro. Ndagira ngo buri muntu wese abijye abyitondera, abyiteho, hanyuma ahabwe imbaraga zo kubaho nk'umuntu w'Imana. Kuko iyo ubayeho nk'umuntu w'Imana, imirimo irizana. Yewe, nyambwira abantu, buriya iyo watangiye kunezererwa kuba umwana w'Imana, gusenga ntibikugora. Uzitegereze umwana mutoya, ntawe ujya amuhendahendera kujya kwicara ku bibero bya nyina, apfa kumubona gusa aje, umwana arijyana. Siko bigenda? Wari wabona umwana nyina abyinira ngo wambabariye ukaza kunsuhuza? Iyo umwana ari mutoya, ibyo bitangira iyo umwana amaze kuba mukuru, yifitiye ibindi arimo. Ariko akana gatoya, imyaka 2, 3, 4, 5, bapfa kumva mama wabo aturutse ku irembo, bakirukanka bajya kumusuhuza. Niyo uri n'umupapa w'ingeso nziza, wumva abana bavuga ngo papa araje, ngo papa araje, bose bakaza birukanka. Buriya rero natwe gusenga kwacu byagombye koroha gutyo, ko tuba tugiye kuganira na papa. Ariko abakristo benshi urabahendahenda, ukababyinirira, ukabinginga. Uyu munsi turiga ku mbaraga ziva mu gusenga. Haleluya! Kandi ndagira ngo mbanze mvuge ijambo rimwe cyangwa amagambo makeya ku gusenga. Abantu benshi barakubwira ati nta muntu udasenga, ahubwo abantu benshi ntibasenga. Hari abantu bavuga amasengesho bakabyitiranya no gusenga. Ko burya kuvuga amasengesho ni ukubwira Imana ibyo ikora, cyangwa rimwe na rimwe kuvuga amasengesho ni ukuvuga ibyo bagutoje utanabitekerezaho. Ndabaha ingero ebyiri. Kera twiga mu iseminari, iyo ngeso twarayigiraga, haba ari nko mu gihe cy'ikizami, kuko buri munsi twavugaga ishapuri. Noneho ukabona abantu bagiye muri chapelle batwaye amakaye, umuntu agashyira ikaye hagati y'amaguru kandi ari uri butere ishapuri, akareba mu ikaye, ndakuramutsa Mariya, ubwo akabaranshije abandi, agasomaho nk'imirongo nk'ingahe, yakumva bacece, ndakuramutsa Mariya, arimo aratera isengesho kandi arimo no kwiga. Bikubwira ngo umutima we ntabwo uri muri ayo masengesho, arimo arabivuga gusa kubera yuko yabifashe mu mutwe, azi uko bikurikirana, azi uko bigenda. Kandi natwe hari igihe utanze ingero za kure, uzagenda ujya ahantu pasitori yasomye amasengesho atabyitayeho, bene data bakundwa mu byanditswe byera, akabihurutura, ukaza ariko uyu muntu arimo aratekereza nibura ibyo arimo kubwira abantu bavuga, cyangwa arabivuga gusa kubera ko niko gahunda iteganije, niko liturujia ikoze, urasoma ukihuta. Birya ntabwo ari ugusenga, sibyo? Birya ntabwo ari ugusenga, kuko hari igihe Imana ivuga iteze bariya abantu barimo barakora iki? Barimo baravugana nanjye, barimo barivugisha, bari mu biki? Mujya mubitekerezaho? N'amasengesho dusenga na ya yandi ari spontane, hari igihe biba ari ukuvuga amasengesho, kumva umuntu arasenga ukavuga ariko uyu muntu arimo arasengera iki? Ngo Mana, ngo urabizi, ngo aba bantu bagiye kugenda mu cyuma cyakozwe n'abantu, ngo ntikigira amaso, ntikigira amatwi, ntikigira umutima, ntikigira ubwonko. Ni ngombwa kubwira Imana ko imodoka itagira amaso n'amatwi? Ibyo ni ugutubura amagambo gusa kugira ngo abantu batangazwe n'ukuntu uzi kuvuga, ariko nta sengesho ririmo. Ntabwo ari ngombwa kubwira Imana ko abantu bagiye kugenda mu modoka, irabizi. Wenda yibwira uti Imana urabizi imodoka zijya zigira agisida, uturindira abantu, ibyo byaba byumvikana. Ariko kujya kugenda ngo Mana ngo urabizi ngo aba bantu bagiye kugenda mu cyuma ngo cyakozwe n'umwana w'umuntu, ngo ntikigira amaso, ntikigira amatwi, ntikigira umutima, ntikigira ubwonko, ayi Imana urabizi niki. Hari igihe nicara nkavuga nti aba bantu uyu mwitozo barimo witwa ngo iki? Ndagira ngo rwose abantu twateranye uyu munsi n'abanyumva bari kure, muzige kuvugana n'Imana. Ariko reka mbereke uko bikora. Wari wicarana n'umuntu ukamubwira ngo: "Ubu ngiye kugenda mu cyuma kitagira amaso, kitagira amatwi, kitagira umutima, kitagira ubwonko." Uramubwira uti: "Ngiye gufata imodoka ngende," ariko ntabwo wanza kumubwira uko imodoka iteye. Siko bimeze se? Ubundi gusenga ni ukuganira n'Imana gusa, kuganira n'Imana, ukayibwira, ukayitega amatwi. Kandi mbabwire ikintu kimwe, muzabyige mubireke. Ntimuzagerageze kwimpressionna, mbese ntimuzagerageze gutangaza Imana ku bw'amagambo akomeye mukoresha. Bari abantu bumva arimo gusenga, ukibaza. Reka ne kubitindaho cyane kuko byagaragara nko gukritika cyangwa gusebanya. Imana yibwira ibikuri ku mutima. Niba ubabaye, yibwira uti: "Imana, ubu ndicaye ndababaye." Uganire nayo wumva yuko ikumva. Si ngombwa kubishyira mu magambo y'ibisigo. Ntabwo Imana ikeneye umutomo. By the way, burya njya numva, uzi nka barya abantu bavuga, wari wajya mu bukwe muri ino minsi, kuva abantu bavuga imisango bakavuga Ikinyarwanda, ugashaka icyo barimo kuvuga, cyane cyane ba bana bakora ibintu bya MC. MC akavuga akamara iminota 5 utarumva icyo arimo kuvuga. Njye nize Ikinyarwanda, mfite diporome mu Kinyarwanda, n'icya kera narakizi, ariko basinze ahantu basigaye bacukumbura Ibinyarwanda, bakazanamo Ibinyarwanda. Niba ubwira abantu ngo nibicare, wabwira uti: "Nimwicare, nimuce akabogi," bace ako kabogi, bamwe ntibazi n'akariko. Gushakisha bya Binyarwanda bya kure, umuntu yarambwiye ngo nicyo bahemberwa. Njyewe rwose ungiriye neza wavuga Ikinyarwanda abantu bose bumva, hanyuma bikagira inzira, si byo ra? Buriya rero no mu gusenga ni kimwe. Ntugashake amagambo akomeye, kuko icyo Imana ikeneye kumva ni ikikuri ku mutima. Buriya kiriya gitabo cyacu cy'amasengesho bakicyandika mu 1562, buriya hari abantu cyafungishije, barimo umugabo uriya wanditse igitabo cy'umugenzi witwa John Bunyan. Yari agikiritise, aravuga ati: "Jyewe aho kugira ngo mvuge amasengesho yanditswe n'undi muntu," ati, "nadidimanga nk'ikiragi, ariko nkavuga amasengesho mvuye ku mutima." Bati: "Wowe ugiye kuruhukira muri gereza." Aruhukiramo, ariko si we wenyine. Ubundi icyo Imana ishaka kumva ni ikikuvuye ku mutima. Ntabwo ikeneye amagambo yanditse neza yavuye kwa kanaka, akeneye amagambo yawe wowe. Irashaka kuyibwira, yibwire byose bikuri ku mutima. Abantu benshi baraza, wamubwira uti: "Senga." Ariko nanjye icyo kibazo narakigiraga kera nkikizwa, kubera ko abarokore bari barampahamuye. Numvaga basenga. Hari ahantu najyaga njya, bari bafite akana gatoya k'imyaka nk'6, karasengaga, kandi mama wako, kubera ko kari karabifashe, kari kazi kubivuga, akagaha kagasenga ngo: "Mana," ngo, "aba bantu baruhijwe n'urugendo," ngo, "hari urugendo rw'amaguru, hari n'urwo mu mutima," ngo, "none Mana ubogereza ibirenge," ngo, "ntiwoze ibirenge." Yebamba, umva, akana kagasenga: "Maze ubogereza ibirenge, ntiwite ku birenge by'umubiri, wite ku birenge by'umutima." Iyi mitima igenda iba ibunga ijya hehe? "Maze ubogereza ibirenge, Mana, ibyaha byabo bite mu nyanja yo kwibagirwa." Ashaka inyanja yo kwibagirwa ibahagana hehe? Urumva, wumvise akana k'imyaka 6 gasenga gutyo, byaguhahamura. Wajya mu barokore ukavuga ati: "Biriya bintu nzamenya kubitondora." Urumva, ngewe nivire mu Gaturika aho twavugaga: "Ndakuramutsa Mariya na Dawe uri mu ijuru, nawe wubahwe Patiri." Noneho najya njya gusenga, twari dufite groupe twasengeragamo nkimara gukizwa, nkajya baza nkatekereza, nkavuga ni buriya none baza kunsaba gusenga, nkavuga nti: "Okay, reka isengesho mbanze ndikompoze." Nkarikompoza ryiza ryiza ryo gutangira. Nkavuga nti: "Niwambwira ngo nsenge dutangira, ndavuga ngo: Mana, uze uterane natwe, uyobore iri teraniro ryacu, ijambo ryawe tuza gusoma ritugirire umumaro, ijambo ryawe tuza gusoma turyumve neza, ibyo tuza kwiga ubyandike ku mitima yacu, tubigenderemo." Nkaritondeka, noneho kugira ngo bataza kunsaba gusenga nyuma. Bavuga bati ntagira umuntu udusengera, nkahita nimbira rya sengesho ryanjye nkaridodora, bagahita nyine ubwo bakaba barandetse. Ntabwo bashobora kukubwira ngo uze gusenga kabiri, ngo usenge utangire uze no gusenga nyuma. Nkaridodora, noneho ubundi undi munsi nkavuga nti uyu munsi ndategurira irya nyuma. Nibarangiza ndabasabira umugisha. Buriya rero niho nigiye gusabira abantu umugisha, umugisha nyine wa wundi uvuga abantu bakumva ari umugisha urimo gusaba. Amen. Mujye mubyiga, wige urebe abantu bicaye aho ngaho. Niba wagiye gusura umuryango bakakubwira ati ubu turwaje umwana, ti umutware yagiye mu rugendo, nta nubwo tuheruka amakuru ye, undi mwana ari mu masomo, ibintu ibyo barimo kukuganiriza byose, nimurangiza ubiterure ubikuremo isengesho. Uzumva abantu barimo kuvuga ngo amen, ngo haleluya, ngo Yesu. Kubera iki? Urimo uravuga ibihuye n'ibyo bifuzaga ko babwirira Imana. Haleluya. Kuko Imana ntikeneye ko tuyimpressionna, ntabwo ikeneye ko tuyitangaza, ikeneye kutwumva tuyibwira imitwaro y'abantu bayo. Haleluya. Ariko uyu munsi ubwo ngira ngo icyo reka nkigarukiriza aho ngaho. Ubwo ibyagombaga gukosoreka wenda bamwe murabyumvise, muzagenda mubikosora. Reka dufate amagambo dusanga muri Yakobo ibice 5. Tugiye kwiga ku mbaraga zo gusenga. Yakobo ibice 5. Ndafata urugero rumwe rw'umuntu nkunda cyane muri Bibiliya. Turava ku murongo wa 16. Yakobo ibice 5, umurongo wa 16 kugeza ku wa 18, haravuga ngo: "Mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete." Mu Cyongereza baravuga ngo: "The prayer of the righteous is powerful and effective." Rigira imbaraga kandi rikagira umusaruro, rigira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe, asaba cyane ko imvura itagwa, imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. Arongera arasenga, nuko ijuru rigusha imvura, ubutaka bumeza imyaka yabwo. Ni aya magambo ngira ngo twigeho. Icya mbere baratubwira ngo Eliya yari umuntu nkatwe. Eliya yari umuntu nkatwe, arasenga ngo imvura imara imyaka 3 itagwa. Abakunda gusoma muze kugaruka inyuma iyo nkuru muyirebe, kuko ndayivugaho kugira ngo tuyikuremo icyitegererezo, hanyuma turebe gusenga muri Bibiliya. Eliya yari umuntu nkatwe. Uretse no kuba umuntu nkatwe, ndetse twashobora kuvuga ngo yari umuntu uri inyuma ya bamwe muri twe. Kubera iki? Ubwa mbere Eliya aboneka agiye kwa Ahabu, baratubwira ngo Eliya umusuhuke w'i Tishubi. Mbese ni nk'uwagira gutya akabona umuntu w'umupagasi. Hari abantu b'abapagasi bajya baza mu mujyi cyangwa n'ahandi mu byaro. Umuntu w'umupagasi, hari abamaso, hari abafundi baza hano mu mujyi ariko bakaba batuye hano mu mujyi, bafite ingo hano hafi, ariko hari n'abaza baturutse kure ari abapagasi. Eliya yari umupagasi ngo wavukaga i Tishubi. Ntabwo tuzi se, ntituzi nyina, ntituzi n'icyo yakoraga. Tumubona gusa ahagaze imbere y'ibwami ababwira ngo ndabivuze, ntabwo imvura izongera kugwa kugeza igihe nzabivugira. Ikintu kigiye kinshimisha, nta n'umusirikare wamufashe. Abasirikare barinda ibwami bagomba kuba baravuze ati ibyo byose mu mirimo dushinzwe, ntabwo dushinzwe gufata abasazi. Wenda ako ni akazi k'abadaso, ni akazi k'abapolisi. Twebwe dushinzwe kurinda hano, ntabwo dushinzwe gufata abasazi. Aramutse ateye amabuye wenda twamwitaho, ariko guhagarara hano agasakuza akavuga ngo imvura ntizongera kugwa, baramwihorera aragenda. Imana iramubwira ngo noneho genda ujye ku kagezi kitwa Keriti, ngo niho nzakurindira, kandi nategetse ibyiyoni ngo bijye bikugemurira. Haleluya. Birakwereka umuntu uvugana n'Imana ikamubwira n'aho ajya kwihisha. Aragenda yihisha kuri Keriti, ibyiyoni bikajya bimuzanira inyama n'umugati. Njya avuga rero ibi byiyoni bigomba kuba ari abamarayika babaga bihishe. Niba hari ikintu gikunda imigati ni ikiyoni, niba hari ikintu gikunda inyama ni ikiyoni. Kubona ugemurirwa n'ikiyoni kikakuzanira n'inyama zitetse, kuko ntabwo yagombaga guteka, zagomba kuza zihiye. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Ariko Icyo yaburaga ni isosi gusa, ariko yari afite inyama. Yicara kuri Keriti, anywa amazi ya Keriti. Igihe kiragera na Keriti, kubera ko imvura itaguye, ibyo yari yavuze biraba, Keriti irakama. Imana niyo yongeye iramubwira ngo: "Haguruka ujye i Sarefati h'i Sidoni." Buri Imana yacu igira urwenya, haleluya! Kuko i Sarefati h'i Sidoni hari iwabo wa Yezebeli umwamikazi, umugore wa Ahabu, kandi ngo bahise bashyiraho abantu bo kumushakisha. Bati: "Mujye gushakisha wa mugabo watwaye urufunguzo rw'ijuru, aza akingura imvura yongera igwe." Haleluya! Azana urufunguzo rw'ijuru, yongera akingura imvura yongera igwe. Noneho aragenda yigira i Sarefati h'i Sidoni. Burya hari abantu bataboneka kuko abasuhuke ntawe uba bazi. Hano abantu b'abapagasi, uzi ko ashobora no kukubakira, yazagaruka iwawe ntumenye ko ari we wahubakaga. Hari abantu bataboneka cyane. Na Eliya yari muri abo bantu nyine bacaho ntibamenye ko bahari. Bashobora kuba baramubonye i Sarefati bakagira ngo ni umusuhuke waje gukorera uwo mupfakazi. Yiberayo imyaka 3. Igitangaza cy'Imana, mukurikire. Batubwiye ngo Eliya yari umuntu nkatwe, arasenga, imvura ntiyagwa. Ariko hagati yo gusenga kwe no kuzongera kugarura imvura, yakomeje kuba mu masengesho. Yagiye i Sarefati ngo asanga umupfakazi arimo aratoragura udukwi. Aramubwira: "Turaho madamu." Ati: "Wajya mu rugo ko inzara inyishe, ukanzanira agatsima, ko numva inzara imereye nabi?" Aramubwira ati: "Yewe," ati, "nsigaranye uturanguzwa tw'amavuta mu icupa n'agafu mu giseke, ngiye kuvugamo agatsima." Ayo magambo yose ayakoresha mu ntubya bintu, muri diminutif, mu itubya. "Nsigaranye agafu n'uturanguzwa tw'amavuta, ngiye kuvugamo agatsima nkarye n'umwana wanjye, niturangiza twipfire." Eliya aramubwira ati: "Si uko bigenda iyo haje umuntu usenga Imana." Haleluya! Buriya biriya bintu ndabikunda cyane. Twigeze guhungira mu nkambi i Byumba. Noneho twabanaga n'umugabo yarwaraga igifu. Noneho rimwe twicaye turimo kuganira, arambwira ati: "Rero jyewe," ati, "mube mwiteguye," ati, "muzansiga hano, hazaba habaye iki?" Ati: "Ndapfa tu." Ati: "Ndapfa." Ati: "N'ubundi ni Kigali nshobora kubona ibiryo bikwiye, natungwaga na tagameti." Ati: "Ubu ubwo ndapfa." Ndamubwira nti: "Ngiye kuguha isezerano, ngiye kugusengera, ujye urya impungure na turiya tu lentilles." Muratuzi, twa dushyimbo twita lentilles. "Ujye urya ibishyimbo na lentilles, uzava hano utongeye kumva igifu." Twamaze amezi 3, kuva mu kwezi kwa kane kugeza mu kwa karindwi, tugaruka umugabo yirira impungure natwe twese. Yongeye kurwara agarutse i Kigali. Kuko buriya dufite Imana ijyana na circonstance. Eliya yageze ku rugo rw'umupfakazi, aramubwira ati: "Si uko bizamera, ubu ibyo gupfa kwawe byarangiye ubwo mpageze. Ahubwo witegure, tugiye kujya turya, turye breakfast, turye n'ibya saa sita, turye n'ibya nimugoroba, kandi turi batatu." Haleluya! Buriya hari igihe abanyamasengesho, ntimuze kundakarira, nkiba kuri katedrali twari dufitiye groupe yitwaga Aba Data, nibo bari barayise gutyo. None ndababwira nti: "Hari ikintu ndambiwe cy'abanyamasengesho. Ndambiwe abanyamasengesho basenga, bamara kuvugana n'Imana bagasabiriza." Ugasanga umuntu arambwira: "Pastor, rwose ubu ngubu bimeze nabi, nasize mu rugo rukinga babiri." Ntirugakinge babiri usenga Imana. Genda ubaze Imana ngo: "Mana, ko wampamagaye ngo nkukorere?" Niba waratubuye agafu ko kwa Eliya, agura imbago zanjye, uha umugisha imirimo y'amaboko yanjye, nayo uyishake kandi uyikore. Kuko buriya dufite ikosa rikomeye cyane tutajya dukosora mu banyamasengesho. Hari abanyamasengesho b'abavagabo. Agenda agahera ku wa mbere ngo asengera abantu, akava kwa kanaka akajya kubasengera, akajya kwa kanaka akajya kubasengera. Ariko ubu hajemo n'ingeso mbi dukwiye gukosora rwose. Hajemo n'ingeso mbi, umuntu akaza ati: "Hey, James, hari ikintu Imana yakumbwiyeho, ngomba kuza iwawe." Atari kugomba kunyohereza tike, ukanyohereza nayo gusigira madamu. Sinshinzwe gutunga urugo rwawe. Izo ni ingeso mbi zica umurimo w'Imana. Urimo urabwira abantu, mpora mbibwira n'abahanuzi nanjye bajya baza kundeba, nkabwira: nujya kureba umuntu Imana yamugutumyeho, ntukamusabe amafaranga. Jya ugenda umubwire ibyo Imana yagutumye, nurangiza umusengere ugende ntacyo umusabye. Nuza kundeba ukanzanira ubutumwa, ukambwira ngo ariko ngo Imana intumye n'icyangugu, ngo none nari nkereye itike, ntayo nzaguha. Hari uwo rwose nabibwiye, ndavuga nti: "Ndimo ndakwigisha, si uko nayabuze, ndashaka kukwigisha. Narabikubwiye si rimwe, narabikubwiye si kabiri. Nuba ushaka ko nkuha amafaranga yo kujya ahantu, ntukanzanire ubutumwa. Ujye uza umbwira uti: 'Imana yantumye ahangaha kandi nta mafaranga mfite,' nzajya nyarwanda umukozi w'Imana. Ariko nunzanira ubutumwa ukabanza kumpanurira, ukambwira imodoka Imana igiye kumpa, ukambwira scholarship igiye guha abana banjye barangije kwiga," abantu hari igihe umuntu akubwira ibintu. Nuzanira ubutumwa ntukamva, n'abandi babyumve, n'abari hafi n'abari kure, ntugasaba amafaranga abantu bashyiriye ubutumwa. Nicyo gituma usanga abantu batwicira umurimo, ugasanga batwita besikoro, ugasanga batubwira ko tubunza inzara. Kubera iki? Eliya ntabwo yagiye kuri uriya mupfakazi w'i Sarefati ngo amubwire ngo ntunga, ahubwo yagiye aramubwira ati: "Ubwonje iby'iwawe bigiye guporospera." Uzitegereze aho abahanuzi banyuraga hose, na Elisa niko byagenze. Yajyaga ajyana n'umugaragu we, bukeye aramubwira ati: "Ariko tuzi hariya hantu tuba," ati: "Buriya abami bafite n'ikibazo." Aramusengera barabyara. Twe turi abantu bajyana umugisha, ntabwo tujya gutwara imigisha y'abandi. Eliya yagiye i Sarefati y'i Sidoni atwarayo umugisha. Umupfakazi wari kwicwa n'inzara, ibyiwe rwose amara imyaka 3 arya ibya mu gitondo n'ibya saa sita n'ibya nimugoroba, kandi agaburira abantu benshi kurutaho. Haleluya! Ariko muri ino minsi dufite ikibazo, dufite ikibazo cy'imyumvire, dufite ikibazo cyo kumenya Imana. Imana yacu nkiza mu gipasitori, umwe mu bayobozi banjye yaramaje ati: "Rwose ubwo wumva umuryango wawe uzatungwa n'iki?" Ndamubwira nti: "Ngewe uwo nkorera ndamuzi, uwampamagaye ndamuzi. Nananirwa kuntungira umuryango nzamusezeraho cyangwa azambwira uburyo mbigenza, ariko umuryango wanjye ntabwo uzananirwa kuwutunga." Kuko iyo Imana iguhamagaye iguha isezerano ngo nzajyana nawe. Ariko iyo utangiye kuza ukajya mu murimo ugashugurika, ukabeshya, ukarimanganya, uba urimo kwicira dosiye, uba wicira dosiye. Umurimo w'Imana uzakora wose ukazanamo ubuhahara, uzaba wiciye dosiye. Kandi mbwira abakiri batoya, hari abantu babwira ngo rero buriya rero ngo mu gipasitori, ariko nanjye najyaga mbivuga kera ntarajyamo, ngo buriya mu gipasitori ngo haba ubukene. Ngo mpora mbyigisha abapasitori nkababwira ntumva: ntabwo Yesu yananiwe kudutunga, ahubwo twananiwe kugenda nk'abazatunga. Ntabwo byamunaniye. Ngewe buri munsi ndabibona. Imana yacu ni Imana ifite ubushobozi. Eliya yagiye i Sarefati, ifu iratubuka n'amavuta ntiyashira mu mperezo, kandi hasigayemo uturanguzwa. Muzarebe na Elisa, umupfakazi yaraje aramubwira tumva: "Umugabo wanjye yari umukozi w'Imana, yari umuhanuzi, none yarapfuye." Muzarebe mu gice cya 4 cy'Abami ba kabiri. "None umwishyuza yarapfuye ansigira imyenda, none umwishyuza yaje arashaka gutwara abana banjye ngo abagire abacakara." Yewe, iyo ntuza ndayizi uko ikora. Hari mwene data umwe nkiyobora AAA yigeze kuza, niwe witangiye ubwo buhamya, ntabwo ari ukumuvamo. Yaraje rwose ambwira ukuntu afite ibibazo, agize gute. Nawe numva rero nkubwire, reka nkusengere utahe. Ndamusengera arataha. Haciyeho iminsi hari akazi kari kabonetse, ndamubwira nti: "Wa-applyinge, ni hano habonetse akazi." Ara-applyinga na pasa test aratsinda. Noneho rero yaje. Aravuga ati: "Umva, reka mbabwire ikintu, mujye mwemera musenge Imana." Ati: "Naje kureba Antoine," ati, "ndamuganyira," ati, "nari nzi ko nibura bukore mu mufuka akampa nka 5 cyangwa 10," ati, "nari imeze nabi kabisa." Atarambwira ngo aransengera gusa, ataransengera, arangije aransezerera. Ati: "Nyuma y'icyumweru mbona bampaye akazi." Rero hari igihe twebwe dutegereza igisubizo aho tutagombye kugitegereza. Umupfakazi yagiye kureba Elisa, aramubwira ati: "Umugabo wanjye yari umukozi w'Imana, none yarapfuye, none umwishyuza arashaka gutwara abana banjye ngo bagire imbata." Undi aramubwira ati: "Ufite iki?" We nta n'agafu yari afite, ngo yari asigaranye uturanguzwa tw'amavuta mu mperezo. Aramubwira ati: "Genda ujye mu rugo, ujye mu baturanyi, utire ibibindi byinshi bishoboka." Uriya mugabo namusabye amafaranga ngo ujye kwishyura umwenda, none antumye ibibindi. Aragenda, ibibindi arabirundanya. Aramubwira ati: "Numara kurundanya ibibindi byose ushobora kubona, usukemo ayo mavuta." Afashe ka kantu aracuranuye, asutse amavuta, abona ikibindi kiruzuye. Ashyize ku cya kabiri, abona ikibindi kiruzuye, icya gatatu, icya kane, icya gatanu, icya gatandatu. Ibibindi byose bimaze kuzura, asubira kujya gutanga raporo. Aragenda, aramubwira ati: "Bya bibindi byose byuzuye amavuta." Aramubwira ati: "Ikindi umbaza ni iki? Genda ugurisha ayo mavuta, wishyure umwenda wawe, amafaranga asigaye agutunge." Haleluya! Murabizi, muri ino minsi haje imvugo ivuga ngo aho guha umuntu ifi, ngo wamwigisha kuyiroba. Elisa we ntabwo yamwigishije gushaka amavuta, yamwigishije no kuyagurisha. Tugomba kwigisha abantu kuroba ifi, barangiza bakanayigura, tukabigisha no kuyigurisha, kuko hari abantu bahinga. Ariko biriya hari ibintu byinshi, nubwo hari igihe umuntu atana akavuga. Hari igihe ndeba ukuntu abaturage bahinga imyaka yose, bakayigurisha ku mwero w'imyaka kuri makeya, wa wundi uzi ubwenge akayihunika, hanyuma igihe byagera mu kwezi kwa 10, kwa 11, akongera akayibagurisha kuri menshi. Kubera iki? Babigishije guhinga ibishyimbo, ariko ntibabigishije kubigurisha. Ubundi washoboraga kubisitoka, cya gihe byabuze ukabigurisha menshi nawe. Uriya se abigurisha menshi kubera ko hari ikindi aba yashyizemo? Icyo yakoze ni ukubihunika gusa, akagutegereza. Ariko kubera kuta, reka dusenge Imana. Eliya yari umuntu nkatwe, ajya i Sarefati arasenga, ibintu biratungana, biratubuka. Arangije, imyaka 3 ishize, Imana iramubwira ngo: "Subirayo, jyana imvura y'abandi, abaturage bamerewe nabi." Atirura imvura yari yaratwaye, agarura urufunguzo rw'ijuru, araza ahura n'uwitwa Obadiya, aramubwira ati: "Genda ubwire umwami ngo naje." Aramubwira ati: "Ye baba we, Eliya, ni wowe uri hano? N'ikibazo wateje hano, baragushakishije, bohereje intelligence, internal na external, bagushakiye ahantu hose, bashyizeho na Interpol, warabuze. None urambwira ngo ningende, namara kugenda se umwuka akongera akaguterura akaguhisha?" Aramubwira ati: "Oya, ubu naje nje." Ahabu araza barahura, aramubwira ati: "Ni wowe Eliya n'ibibazo wateje?" Ariya mugabo yatinyukaga ati: "Nta bibazo nateje, ni wowe wateje ibibazo n'uriya mugore wawe n'umuryango wawe, mwataye Imana. Genda untumirire Abayisirayeli bose baze dusenge Imana nyamana, turebe Imana isubiza." Umwami aramwumvira, bahurira ku musozi wa Karumeli. Abahanuzi ba Bayali n'aba Ashera bari 850. Arababwira ati: "Rero tugiye gukina match, turebe abasenga bakarusha abandi imbaraga. Aba ngaba bajya hariya bafatanye bose uko bangana, nanjye ndajya hariya jyenyine, kandi mbanje kubaha inda ya bukuru." Muzi impamvu yabahaye inda ya bukuru? Ibintu bibiri yari agiye gukora. Yari agiye gusenga amasengesho afata ikirere. Haleluya! Kuko Bayali yari imana ngo y'inkuba. Urumva, imana y'inkuba ntiyabura umuriro. Iyo inkuba ikubise igiti kirashya kandi ari kibisi. Aravuga ati: "Imana y'inkuba igiye guhangana n'Imana y'ijuru." Abahanuzi ba Bayali bajya baratangira bahamagara Bayali: "Igaragaze iyi Bayali, itamurure Bayali, kora hasi Bayali, manuka." Ikirere Eliya yagifashe. Urufunguzo rwafunze ijuru imvura ntigwe ntabwo rwari runaniwe gufunga ijuru ngo imirabyo ye kurabya. Afunga ikirere, aragifata. Barasenga, ngo bageze aho bazana n'ibyuma barikeba, ngo wenda Bayali yagira impuhwe. Ngo akajya abashinyagurira, akabagira: "Nimuvuge cyane, Bayari igomba kuba yatumije inama." Ariko buriya ni translation itariyo. Hari bavuga ngo Bayari yatumije inama. Iyo bavuga ngo Bayari yagiye ku nama, kera mu Kinyarwanda iyo bavuga ngo umuntu yagiye ku nama, yabaga yagiye kuri toilette. Tekereza, aravuga ati: "Ishobora kuba yazindutse." Ubundi niyo terme correcte muri original, aravuga ngo ishobora kuba yagiye kuri toilette, yarwaye diarrhée cyangwa yarwaye constipation. Abarwaye ibyo bibiri nibo batinda muri toilette. Arakomeza ngo arabashinyagurira, bageze aho bigejeje saa 9, aravuga ati: "Noneho reka mbereke, nimuveho, nimwigireyo, nanjye nigeragereza." Ngo arabanza azana amabuye 12 ashushanya imiryango ya 12 ya Isirayeli, ngo asana igicaniro cy'Uwiteka. Mu yandi magambo, agarura umwuka wo gusenga Imana, asana igicaniro cy'Uwiteka. Ni nacyo kibazo dufite, ndaza kubigeraho, nibyo ndangirizaho. Arabanza asana igicaniro cy'Uwiteka. Amaze kugisana, ashyiraho inkwi, ashyiraho n'igitambo, kuko ntabwo umuriro w'Imana uzamanuka nta bitambo biri ku gicaniro. Hari abantu kenshi tuza: "Mana, gira icyo ukora, Mana, zana abanyabyaha, Mana, kiza igihugu, Mana, kiza, kiza." Imana ikavuga ngo: "Sinigeze nanga gukiza abanyabyaha, nabuze abo ntuma. Sinigeze nanga gukora, nabuze abo dukorana." Ntabwo Imana ijya ikora itarabona ibitambo ku gicaniro. Icyo Imana ishaka gukora cyose, iyo ibonye abantu bemeye kugikora, ikorana nabo. Haleluya! Dutangira kubaka uru rusengero, umwenjeniyeri yakoze devis, arayinzanira, mbona ni nini cyane. Ndamubwira nti: "Genda uyitubyeho gato, ko nubereka ko dufite project igera muri miliyari." Byageraga muri miliyoni ngira ngo nka 800, kandi niko byaje kuba. Nawe genda uyitubyeho gato, mbanze ntera abantu umwete, nidutangira uzayigarure muri normal. Kuko iyo Imana ishaka gukora ikintu, ishaka abantu ikorana. Iyo wateye intambwe ya mbere, izisigaye zose. Ariko nenda kukubwira, hari igihe abantu bareba ngo ntabwo byashoboka, ngo urusengero nkuru ntitwarwubaka tudafite abazungu, ngo ibintu byose. Burya iyo ufite Imana bishobora gushoboka. Ikintu cyatumye ibihugu byacu bikena, dusengera abazungu bakaduha amafaranga, tukabasabira inshuro 1000 cy'icyo baduhaye. Warumva umuntu usabira uwamuhaye ngo Imana igukubire inshuro 1000, ngo Imana igukubire inshuro amajana? Nanjye nsigaye nkunda guha abakene, kubera ko wasabira umugisha urenze uwo nabahaye. Hari umuntu arambwira ati: "Buri munsi iyo mbyutse ndagusengera ngo Imana itubure umutungo wawe." Ndamubwira: "Nanjye nugira ikibazo ujye uza nkuye, kuko umusaruro ndawubona hano mu ikofi." Turicara hano, umuzungu akaduha amadolari 1000. "Mana, uyu muntu waduhaye aya mafaranga umukubira inshuro 1000." Niba wemera ko amasengesho yawe agira umumaro, Imana iragusubiza, amafaranga ikayohereza aho mubwiye ngo umuduhere inshuro 1000 ayo yaduhaye. Uti: "Okay, bansabye kuguha miliyoni, yakire." Ukabona business y'umuzungu iraprospera, ukabona hano nta gihari. Kubera iki? Aba hano tuba twicaye aho ngaho, ntawe udusabira umugisha. Si umuntu azagusabira umugisha ntacyo urekura kunci gusa. Kandi uko tugenda tuzamuka mu ntera niko tuba kunci, ukayabundaho nk'ingona. Ntujya mu bantu bakubwira ngo agira impiri mu mufuka. Iyo rero ufite impiri mu mufuka, nta migisha yinjiramo. Uretse no kurinda amafaranga yawe, ibwira n'imigisha ngo: "Mugende, nimuza ndabarya." Jya urekura, kuko Bibiliya niko itubwira. Burya mujye mugendera ku byo Imana yavuze. Hari abakene tugomba gufasha, ariko hari n'abesikoro tugomba kwirinda, kuko njyewe bose mpura nabo, n'abesikoro baranyesikoroka. Njyewe ndi vulnerable cyane kubera ubwo bugira neza. Umwesikoro, ariko abesikoro buno munsi basigaye bari smart cyane. Njyewe wanyesikoroka baba ari abahanga. Umwesikoro yaranyesikorotse smart. Umwana aricara ararira, arambwira ati: "Ndi muri ba bana mwafashaga, najyaga nzukamba ibikoresho, none ubu ngubu ndi ahantu ku ishuri, none nyogokuru yapfuye." Ndamubwira: "Reka musengere." Ubwo abimbwiye, ariko icyumweru baracya, kuwa mbere aranyesikoroka byembye, arampamagara noneho yatuje, arambwira ati: "Ubu ngubu rero twageze ku bitaro, maze gukura umurambo muri morgue." Ati ku ishuri bari bampaye amafaranga 100,000 yo kumfasha, ati ariko morgue itwayeho menshi, none ikamyoneti iri bavana abantu ku bitaro ibajyana aho dushyingura iransaba 50,000, ati kandi ayo nsigaranye ntari bunsubize ku ishuri. Numva ibintu byari logique, mfata telefone rwose kuri MoMo ndamwoherereza. Hanyuma muri après-midi yongeye kunsaba andi, nibwo sinzi ukuntu umwuka yagize gutya click, hari ibintu nguyu agomba kuba ari umwesikoro. Mpamagara kuri iryo shuri, barambwira ati uwo muntu ntawe uhaba. Sanga umwesikoro nyine yanyesikorotse byembye. Yewe ndi vulnerable cyane, burya iyo ugira impuhwe ubona vulnerable ku besikoro. Ariko ntimuzareke kugira neza ngo abesikoro ngo batazaku, kuko Eliya yarasenze. Reka nigarukire kuri Eliya. Ikintu cyagaragara nk'ikidashoboka, yarabanje asana igicaniro cy'Uwiteka, arangije ashyira igitambo ku gicaniro, abona gusenga. Iteka ryose iyo Imana igiye gukora ikintu, ishaka ngo haboneke ibitambo ku gicaniro cyayo. Iyo mvuze ibitambo, nishaka ko tuvuga ubutumwa hazaboneka abantu babyitangira, nishaka ko twubaka urusengero hari abazakora ku mafaranga yabo, nishaka ko ikintu cyose uzashaka gukora bizasaba sacrifice, ibitambo ku gicaniro. Hari n'abo bizasaba kurara amasengesho kugira ngo ibintu bikoreke. Noneho amaze gushyira, abonye byose bimaze kuba tayari n'abantu, aravuga ati mwigire hafi. Yasenze isengesho rimwe gusa, aravuga ngo Mana ya Isirayeli, Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka na Yakobo, uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana, kandi aba bantu bamenye ko ndi umugaragu wawe, kandi iyi mirimo ndimo gukora ari ukugira ngo imitima yabo iguhindukirire. Pyo, ngo umuriro waramanutse ukubita bya bitambo n'inkwi n'amabuye, kuko ngo bari bashyizeho n'amazi ngo bataza kugira ngo hari magie yashyizemo, n'amazi n'umukungu byose ngo hwa, ngo abantu bose bikubita hasi bubamye, baravuga ngo Uwiteka niwe Mana, Uwiteka niwe Mana. Arangije aravuga ati rero bariya bantu babayobyaga, abahanuzi ba Bayali, mubafate bose mubajyane ku kagezi mubicireyo, kuko nanjye noneho urufunguzo ndarugaruye, nzamutse ku musozi ngiye kubazanira imvura. Haleluya! Amanuye umuriro, arangije muri rya joro ryamanutsemo umuriro agiye no kumanura y'imvura. Ariko kugira ngo imvura imanuke byamutwaye imbaraga zingana n'izo yakoresheje afunga ijuru. Aragenda aricara, abwira umugaragu we ati rero jyewe ngiye kwicara hariya undebera ijuru. Ngo aricara, ashyira amaguru, ashyira umutwe mu maguru. Namaze igihe kirekire nibaza, ariko niki cyatumye Eliya asenga ashyize umutwe hagati y'amaguru? Ndagira ngo mbabwire impamvu. Iyo areba ku ijuru yari gucika intege atararangiza gusenga. Abantu benshi basenga badatumbiriye Imana, ahubwo batumbiriye igihe ibisubizo bizazira. Iyo Imana itinze babivamo, iyo Imana itinze barisubiza, iyo Imana itinze babikoramo amakosa, iyo Imana itinze barashugurika. Eliya yashyize umutwe mu maguru kugira ngo adacibwa intege n'ijuru ritarimo kuzamo ibicu. Arakurura, arakurura, abwira umugaragu ati ndumva ndushye, genda undebere nta gicu. Araza aramubwira ati nkubwire ijuru uko rimeze, wagira ngo warikubuye, n'akari kariho kose noneho ryabaye bleu kuruta uko ryari rimeze imbere. Ati icyo nzi ni kimwe, hari icyo Imana yavuze, ubwo yakivuze no kugikorera aza kugikora. Asubira aribwo atumva Mana ni we wambwiye ngo nintahe, ngo kandi nintaha nimara kwica abahanuzi ba Bayali, nimara kuguhindukirizaho bariya bantu uzabaha imvura. Baha imvura kuko warabivuze. Iteka ryose nushaka gusenga amasengesho agira umusaruro, jya ushingira ku byo Imana yavuze, uyibutse ibyo yasezeranije, uvuge ngo Mana si wowe wavuze ngo, Mana si wowe watubwiye ngo, Mana si wowe watubwiye ibi ngibi. Uzabona Imana yiyamuruye ikubwire ngo sinjya mbeshya, ndi Imana y'ukuri. Ariko mujye mubizirikana, Eliya arasenze, Satani agomba kuba yaravuga atoya, nanjye noneho ndatambikamo ibiganza byanjye, reka iyi mvura nanjye mbe umuyaga mbe nk'ubuje guhuha ibicu, kuko burya na Satani izo mbaraga arazifite. Nimuba mubishidikanya muzasome mu gitabo cya Daniyeli. Daniyeli yarasenze asengera ko ubwoko bwe butaha mu gice cya 9. Noneho Gaburiyeli aho yaziye aramubwira ngo Daniyeli ukundwa. Nkunda niyo qualificatif ya Daniyeli. Daniyeli mu ijuru bamwita Daniyeli umugabo ukundwa. Daniyeli ukundwa, ngo ugitangira gusenga warashubijwe, ngo kandi Imana yarantumye ngo nze nkubwire, ngo nkwishurire ibizaba ku bwoko bwawe bwose, ngo ariko ngeze mu nzira, ngo umutware w'ubwami bw'Ubuperesi arantangira. Ntuzajya ubona ibisubizo byawe byatinze, ntuzacike intege, ko hari igihe Satani ahagarara mu nzira akavuga ngo: "Ibi bintu ndabibloka, ntabwo ndi bwemere ko asubizwa, kuko nasubizwa ndaba mwaye." Kandi iyo Satani yaborotse ibisubizo byawe, akoresha abandi bantu bakaza kukubwira yuko hari abantu bakumanitse mu giti, hari abantu bakuroze, hari abantu, hari kanaka, akaguteranya n'abandi. Njyewe nakubwira ikintu kimwe: n'ubundi ikibazo ntabwo Imana igusubiza kuko batakuroze, ntabwo Imana igusubiza kuko abantu Imana igusubiza kuko ari Imana, ikavuga ngo: "Ke ibyo bakoze ndabihindura ubusa, ibyo bakoze ndabivanaho, ibyo bakoze ndasubiza umuntu wanjye, kuko njye ndi Imana." Ariko iyo watangiye kujya muri ibyo by'abarozi, uratangira ukanga abantu, ugatangira "Ninde wandoze?", ugatangira kujya mu bapfumu. Oya, tumbira Imana yawe, uyigumeho. Eliya yashyize amaguru, yashyize umutwe mu maguru, atumbira Imana, arahumiriza, atumbira Imana, akavuga ngo: "Oya, ndashaka gutumbira Imana, ntabwo nshaka gutumbira circonstance. Wenda ijuru ryirabure, wenda ijuru ribe bleu, wenda ijuru ribe uko ryasa kose." Abwira umugaragu ati: "Subirayo undebere." Araza aramubwira ati: "Riracyari bleu." Inshuro ya gatatu riracyari bleu, inshuro ya kane riracyari bleu, inshuro ya gatanu riracyari bleu, inshuro ya gatandatu riracyari bleu. Yaba ari nkatwe aba yarahagurutse akagenda, abataha n'ubundi nari mbizi. Umwana umwe ngo yashingiye kuri ariya magambo Yesu yavuze, aravuga ngo: "Ufite kwizera kungana n'akabuto ka sinapi, wabwira umusozi ukuri imbere ngo nuterurwe utabwe mu nyanja." Uwo mwana rero, aho bari batuye hari umusozi wamubuzaga kubona izuba rirashe. Aravuga ati: "Sha, uriya musozi urarara ugiye mu nyanja hirya." Aragenda aricara ati: "Rero wa musozi we, ngiye kuryama, mfashe kwizera mfite muri Yesu, nkohereje mu nyanja." Arabyuka asanga umusozi uracyahari. Ati: "N'ubundi ndari mbizi, nkande wundi wigeze yimura imisozi?" Ariko reka nkubwire, iyo Imana isubiza uwo mwana yari kuba ari ingome. Tekereza abaturage batuye kuri uwo musozi wohereje mu nyanja, utekereze imitungo yabo utejemo ibihombo, utekereze ibibazo uteje, ngo Imana iragusubiza, iragusubiza yicira abantu. Erega burya hari igihe dusenga amasengesho yirebaho, Imana ikavuga ngo: "Yawe nayo sinjya nyasubiza." Mana, ujya wumva abantu bajya akanyarira cyangwa ku yindi misozi, batwaye ibibuye nyine, bakazamuka ku misozi ngo: "Turamuhiritse, turamutembagaje." Cyangwa ubwize ukuri, uriya ntabwo iriya sengesho ntabwo Imana izaryumva. Imana ariyo yampamagaye ikampa umugisha, ukavuga ngo: "Pasitori turamurambiwe, ngo tugiye kumuhirika tumutembagaze." Imana yampagaritse hano, niyo watembagaza gatanu utera umuvumo ukakugarukira. Ariko hari ibintu abantu bakora ukibaza kuki badasoma Bibiliya ngo bamenye ko ari amasengesho Imana itagisubiza, ngo turamuhiritse, ngo turamutembagaje. Buryo uzabona yatembagaye nuko n'ubundi yagombaga kugenda, si uko yasunitse ikibuye. Kuko ubundi bene ayo masengesho ntiwemerewe kuyasenga. Amasengesho y'umuvumo ntabwo wemerewe kuyasenga, ntabwo byemerewe. Ubwo wabaye umurozi, kandi Imana ntirera abarozi. Umuvumo udafite impamvu ngo ntufata. Wowe ugiye kuvuma abantu b'Imana, Yesu we yaratubwiye ngo: "Umwanzi wawe ntukamuvume, ujye ugira ute? Ujye umusabira umugisha." Namwe mwivada mukajya kuvuma abantu, mukajya kurara imisozi ngo mwagiye guhirika abantu. Murahirika iki? Shyuu. Eliya yarasenze ku nshuro ya karindwi, umugaragu we araza aramubwira ati: "Umva Eliya, mbonye agacu kangana n'ikiganza cy'umuntu kazamutse hejuru y'inyanja." Aramubwira ati: "Icyo ni ikimenyetso, genda ubwire Ahabu ngo cebura, kuko imvura ije, ijuru ryakingutse." Ngo mu mwanya muto babona ijuru rihindutse umukara. Mu mwanya ukuntu iyi mvura iguye ni nk'iyo ngiyo ya Eliya, nabonaga yagiye, ngiye kubona mbona sinzi ahantu iturutse, izirimo n'umuyaga yakubitaga ku madirishya, nkibaza aho ivuye. Eliya yarasenze, imvura iramanuka, kandi amaze gusenga ngo yuzura umwuka, ngo aracebura ariruka, asiga amafarasi ya Ahabu, ngo yatanga Yezereli. Izo ni imbaraga zo gusenga. Haleluya. Imbaraga zo gusenga, ariko ni ugusenga gufite icyo kwishingikirijeho, ntabwo ari ugupfa gusenga gusa. Reka ndangirize kuri aya magambo, mbaho ingero nkeya zo gusenga kugira umumaro, kuko Imana ihamagarira abantu bayo gusenga iteka ryose. Mu Ngoma ya Kabiri, ibice 7, umurongo wa 13 n'uwa 14, Imana iravuga ngo: "Nindamuka nkinze ijuru, imvura ntigwe, nintegeka mugiga ngo itere mu bantu banjye, nintegeka inzige ngo zone igihugu, abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi, bagasenga, bagahindukira, bakareka ingeso zabo mbi, bagashaka mu maso wanjye, ngo nanjye nzabumva ndi mu ijuru, mbababarire igicumuro cyabo, mbakirize igihugu." Iryo ni isezerano ry'Imana. Iri jambo ndarikunda cyane. Ku itariki ya 5 y'ukwezi kwa kane kwa 94, twari groupe turi ahantu ku mugabo w'inshuti yacu, twasenganaga, twakoranaga umurimo w'Imana witwaga Isirayeli. Turasenga, Imana iratubwira ngo: "Iki gihugu kizakizwa n'abantu banjye bicishije bugufi," kuko yavuze ngo abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibo bafite urufunguzo rw'ijuru. Twarasenze icyo gihe, turara mu masengesho, twandika akabooklet, nako agatraité gatoya. Itariki ya 6, Israel akajyana muri Imprimerie de Kigali yakoreraga hariya hafi ya Convention. Hanyuma iryo joro indege iragwa, jenoside iratangira. We yapfuye ku itariki ya 7. Ndibuka ni nanjye wamusimbuye mu muryango yayoboraga wa AEE. Nagiye kuri Imprimerie, nsanga karacyari ku meza ya manager. Ndavuga ngo turatangiriraho twahagarariye. Twarasenze, njya mbwira abantu, iki gihugu nta nguni y'u Rwanda ntasengeyemo, nta mupaka w'u Rwanda tutarayeho. Twaraye mu bihuru, twaraye mu modoka, twaraye mu nzu zirimo imbaragasa, twaraye, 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 twaraye. Buriya hari igihe ubona ibintu birimo kwihuta, ntumenye umuyaga Imana yashyizemo. Ariko buri gihe ukabaza abantu twakoranaga. Ndibuka rimwe twigeze gukora amasengesho matimba, tumarayo iminsi 3. Imana iratubwira ngo murare Rusizi. Twamanutse saa 11, twiriwe mu masengesho, nagiye ntwaye, turara Rusizi. Turara tugezeyo, twagezeyo mu ma saa 6 y'ijoro. Noneho ariko twasenze uwo mugoroba, yarashikije, hari igihe tujya tubisubiramo tugaseka. Ndibuka umusore umwe twasenganaga, twari tunaniwe umunaniro, urumva twari tumaze iminsi 3 tutarya, dusenga. Burya iyo umuntu ari umusore akora ibintu by'ubusazi byinshi. Noneho dutangiye gusenga, twese kumva turasinzira. "Mana, ugirire neza iki gihugu, ugirire neza na Satani." Ndamubwira nti: "Muryame mwese." Ubwo mutangiye gusabira Satani umugisha, umunaniro waje. Girire neza na Satani. Hari igihe tujya tubisubiramo tugaseka, ariko twarasenze kandi nshima Imana ko Imana yatwumvise, kandi twasengeraga ku masezerano dufite. Hari icyo Imana yari yaratubwira, tubwira ngo musengere ibi n'ibi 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 n'ibi. Kalendari y'Imana nanayibabwira ubu aho tugeze. 95 twakoze amasengesho impero y'umwaka, ntabwo ari Imana yadutegetse. Imana yatubwira ngo: "Ngiye gukiza iki gihugu mu ntambwe eshanu. Nzabanza nyure ziriya mpunzi, ari izagiye kera, ari n'izagiye vuba." Ariko iza kera zo zari zaratangiye kuza. Izari ziduteje ikibazo ni izari zagiye 94, bamwe bari Tanzania, abandi bari i Burundi, abandi bari Kongo. Irawazana tubisengeye, tubyingingiye. Iratubwira ngo: "Ibyo nibirangira hazaba umutekano muke muri iki gihugu, nawo muzawusengere, nzawushyiramo iherezo." Abibuka intambara y'abacengezi yari ikomeye, twagiye kuyisengera mu Ruhengeri, icyo gihe niko hitwaga Musanze. Tugeze mu Gakenke, imodoka yari turi inyuma bayikubita igikompuri, irashya. Aho twari kumwe aramubwira ati: "Dukate dusubire i Kigali." Bayirasiye hariya, nsubira aho barasiye? Reka turaswe n'abari imbere, ariko ab'inyuma ubwo twabaciyeho ntibaturase. Buri Uwiteka yari yabahumye amaso, irahuma n'abasigaye imbere. Turasenga, tugerayo. Urugamba twarwanye rwari rurerure. Iyo nayo Imana yaratubwiye ngo: "Nimuyisengera nzayishyiraho iherezo," ngo kandi ibyo nimubona birangiye, ngo nzakora ikindi kintu mutatekereza, ngo nzanyeganyeza intebe zose, ngo nindangiza nshyire mu myanya abo natoranije, ngo bariya nimwe mwabishyiriyeho. Yewe, 2000 twasenze muri stade, aribyo turimo gusengeraho. Twarangije amasengesho mu kwa 12, twinjira mu itariki ya mbere y'ukwa mbere. Amezi 3 ya mbere, 4, intebe zose zari zanyega, zose zahinduriwe occupancy. Ndibuka umuntu umwe yarambwiye, tuzi ko ya nkubiri watubwiraga yaje, ntimuhangayike, Imana yatubwiye ko iyo ngiyo rwose irimo iranyeganyeza ibintu kugira ngo yubake ibyo yashakaga, nta kibazo kirimo. Hari icyabaye, iratubwira ngo ibyo nibirangira nzakemura ikibazo cy'ubutabera. Gacaca iraza, ibintu batekereza ngo ntibizashoboka, abazungu bavuga ngo nimudatanga amnesty ngo ntibizashoboka, twarabyikoreye bicamo uko Imana yavuze. Iratubwira ngo ibyo nibirangira hazaba hasigaye ikintu kimwe, healing y'igihugu nkaba ndayirangije, revival, ngo nzabaha ububyutse, ngo ariko ubwo bubyutse nibwo buzabagora, ngo kubera ko benshi muzaba muhuze, murangaye, abandi munaniwe. Rero nsigaye nsubiza amaso inyuma nkavuga nti ibyo Imana yatubwiye byarabaye. Ubu wibwira ko ushobora kumbwira nkatwara imodoka nkava i Kagitumba nkarara i Rusizi? No kuva i Kagitumba nkarara i Kigali birangora, ko nkubitana n'amatara y'imodoka nkumva neza ndeza ndazungazunga. Reka, ndashaje kuri 65, gutwara imodoka no kwiyahura. Urambwira ngo ndara amasengesho, najyaga ndara amasengesho tukageza mu gitondo, nkiyuhagira mu maso, narangiza nkahaguruka nkagenda. Nsigaye ndara amasengesho ntaryama nibura amasaha 3. Uwo munsi unambwiye ngo mbwirize ntiwamenya ibyo ndimo kuvuga, nanjye mba numva nabaye ikizongo, ko ndashaje. Ariko revival, ibi ndabibabwira, izaza tuyisengeye, tuyingingiye, kuko ibintu byose by'Imana ikora, iyo igiye kubikora irabanza igashyira abantu bayo ku mavi. Nimureba muri Bibiri ibintu byakoretse byose, ndimo ndasoza, kugira ngo Abayisiraheli bave muri Egiputa, mu Kuva mu bice 2 baratubwira ngo batakiye Uwiteka, ngo Uwiteka yumva gutaka kwabo aramanuka. Ntabwo bari kuvayo badatakira Imana. Haleluya! Igihe Imana yajya kurimbura Sodomu na Gomora, ngo yabibwiye Aburahamu, iramubwira ngo ngiye i Sodomu na Gomora kureba yuko ibyo baharega ari ukuri. Aburahamu aravuga ati: "Sodomu na Gomora ko mpazi, abantu baho ni abanyabyaha, ni abapagani." Atangira guhendahenda Imana ati: "Nusanga y'abakiranutsi 50 uzaharimbura?" Imana iramubwira ngo: "Ya, sinshobora kurimbura umurwa urimo abakiranutsi 50." Ati: "None waba ari bakeya se bakaba 40?" Ati: "Nabwo ku bwa 40 sinzaharimbura." Niba base 30? Ati: "Nabwo ku bwa 30 sinzaharimbura." Niba ba 20 se? Ati: "Ku bwa 20 sinzaharimbura." Niba 10 se? Ati: "Ninsanga 10 sinzaharimbura." Uzi impamvu? Kuko bari kuba bahasengera. Abantu b'Imana iyo bari mu murwa bakawusengera, bawuremera igitwikirizo, bawushyiraho umutaka, bakawutwikira, imivumo yose bakayikuraho. Naho twebwe turicara ukabona ngo umujyi, ngo ingo zirimo zirasenyuka, ntawe ubisengera, ngo urubyiruko rutwaye n'ibiyobyabwenge, ntawe ubisengera, ngo ibi n'ibi, ntawe ubisengera, kandi twuzuye umurwa. Ninde uzaririra uyu murwa Imana ikazana ububyutse bigahinduka? Ni twebwe, abantu banjye bitiriwe izina ryanjye. Haleluya! Aburahamu, Bibiri bivuga neza mu gice cya 19 ngo Imana yarimburaga Isodomu na Gomora, ngo yibutse Aburahamu n'amasengesho ye, irokora Loti. Iravuga ngo: "Ya, sindi bubabaze Aburahamu, ni inshuti yanjye, reka ndokore Loti." Igiye no kumurokora nawe arayigora, umugore wa Loti arahinduka, arahindukira aba inkingi y'umunyu. Abakobwa baragenda, bageze mu musozi bisambanisha nawe, batwara inda. Ariko Imana yumviye Aburahamu, irokora Loti. Bibiliya niko ivuga ngo igirira Aburahamu, irokora Loti. Haleluya! Muze kureba mu gice cya 19 umurongo wa 29, niko havuga: igirira Aburahamu, irokora Loti. Mwitegereze abantu basenze muri Bibiliya uko bangana, ibintu bigahinduka. Mose azanye Abisirayeli, icyabaga cyose Mose yakubitaga inda hasi agasenga Imana, ibisubizo bikaboneka. Bageze mu ntambara y'i Refidimu, Abamaleki barabatangira, Mose ahagarara ku musozi azamura inkoni, Yosuwa anesha urugamba kubwo gusenga kwa Mose. Igitabo cyose uzafata cyo muri Bibiliya, iyo Imana igiye gukora ikintu gihambaye yohereza abantu bayo mu masengesho. Ninde uzasengera iki gihugu Imana igasuka ububyutse? Ni twebwe. Haleluya! Nimushaka kureba imbaraga z'amasengesho, musome Bibiliya zanyu, murebe hano. Njyewe nanditseho ibitabo bibiri. Kubera imyaka twamaze, nanditse igitabo cyitwa "Senga Uhindure, Uhindure Gakondo Yawe", nandika n'abarinzi b'inkike, umurimo w'abanyamasengesho mu itorero no mu gihugu. Kubera iki? Twamaze igihe kirekire dusenga, nahigiye amasomo menshi. Uko nigishaga nabonaga ibintu bihambaye, nakwigisha ibindi nkabona ibindi, nakwigisha ahandi nkabona ibindi. Ngeze aho ndavuga nti: "Uzi ko hari ibintu tutigeze twiga? Uzi ko hari ibintu tutigeze twigishwa kandi Imana ivuga ko ari iby'ingirakamaro?" Muzitegereze mu buzima bwa Yesu, buriya ibintu byose Yesu yakoze, reka mpere muri Luka. Muri Luka niho byihuta, ko burya mu bantu banditse ubuzima bw'amasengesho bwa Yesu, Luka duha ingero zigera nko kuri zirindwi z'amasengesho ya Yesu. Ahambere Yesu ajya gutangira, batubwira yuko hari abasaza ba Simewoni na ba Ana bari barimo gusengera agakiza ka Isirayeli, ku buryo Simewoni yaravuze ati: "Mana, none usezerera umugaragu wawe, mbonye agakiza ka Isirayeli." Ngo yahoraga abisengera n'urya mukecuru witwa Hana. Hanyuma Yesu amaze kuvuka, yagiye ku musozi gusenga iminsi 40, ngo amanukayo akajya yigisha afite ubutware, yuzuye umwuka. Siko bimeze? Yewe, no kuzura umwuka, nimureba muri Luka, ngira ngo ibice 3, umurongo wa 21, baratubwira ngo ubwo Yesu yari arimo gusenga, umwuka nibwo yamumanukiyeho mu ishusho y'inuma. Muze kubireba muri Luka, mubyandike, muze kubireba, ibice 3, umurongo wa 21. Luka ibice 6, umurongo wa 12: arara ijoro asenga, buracyahamagara abigishwa. Ibintu byose yabikoraga yabisengeye, kandi we yari umwana w'Imana. Luka ibice 9, umurongo wa 18, ngo ubwo yari ari ahantu asenga yiherereye, ngo arangije gusenga abaza abigishwa be ngo: "Muvuga ko ndinde?" Uzi impamvu yabibabajije uwo mwanya? Yari amaze kubasengera. Muribuka amagambo nabasomeye ku cyumweru, abo duterana hano, ngo ndabasengera ngo Imana ibahe umwuka w'ubwenge n'uwo guhishurirwa, ngo kugira ngo muyimenye, mumenye n'ubwiza bw'ibyo azaraga abera, mumenye n'imbaraga iziha twebwe abayizera. Amaze kubasengera arababaza ati: "Henga ndebe ko ibyo nasengeye Imana yabishubije." Ati: "Abantu bavuga ko ndinde?" Petero ati: "Bavuga ko," ati: "uri Kirisito, uri umwana w'Imana." Ati: "Petero, ntabwo ibyo ari wowe ubyibwiye, ni Imana ibiguhishuriye." Haleluya! Kuko ngo yari amaze gusenga, amaze kubasengera. Aho muri Luka ibice 9, umurongo wa 28 na 29, azamukana na Petero na Yohana na Yakobo, ngo ajya ku musozi gusenga. Ngo atangiye gusenga, ngo ishusho ye ihinduka ukundi. Na Mose yajyaga ajya gusenga, yamanukayo, ngo abantu bamureba bakabona mu maso he harabagirana. Iyo umuntu yatumbiriye Imana akamaraho igihe kirekire, amanuka arabagirana, ngo arabagirana, ngo asa ukundi arimo gusenga. Muribuka muri Luka 11, ubwo abigishwa bamubwiraga ati: "Twigishe gusenga." Ngo umwe mu bigishwa be yamubonye asenga, aravuga ati: "Ariko uyu mugabo arasenga, uyu mugabo arasenga." Aravuga ati: "Twigishe gusenga, natwe tujye dusenga gutyo." Aravuga ati: "Reka mbahe ibyo muzajya musengeraho. Nimusenga mujye muvuga ngo: 'Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe.'" Ibyo byitwa worship, kuramya Imana. "Ubwami bwawe buze," ibyo ni ivugabutumwa. "Uduhe none ifunguro ridutunga," uko ni ugusengera ibyifuzo byacu n'ibindi. Abaha mbese ibyo bazajya basengeraho, ku buryo bashobora gusenga umunsi ukira. Yari arimo gusenga mu gice cya 22, mbere y'uko ajya ku musaraba, yaraye asenga, kandi ntiyagarukiriza aho ngaho. Yohana aratubwira ngo yarasenze, natwe aradusengera. Aravuga ngo: "Si aba ngaba bonyine nsengeye, nsengeye n'abazizezwa." Kandi uno munsi baratubwira ngo amaze kuzamuka mu ijuru, amaze kuducungura, ngo yicara iburyo bw'Imana Data, aho ari adusabira. Haleluya! Urumva, nukurikira urabibona neza yuko amasengesho ni rwo rufunguzo rukingura ibintu byinshi mu bwami bw'ijuru. Nimufata igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, reka bariho nsoreza kuko twe turi itorero. Nimufata igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, ibintu byose byakoretse byakorekaga abantu, abigishwa bamaze gusenga. Ibyakozwe n'Intumwa ibice 2, bicaye mu cyumba cyo hejuru barimo gusenga, umwuka aramanuka. Mana, wazatugiriye neza mu gihe nk'iki turimo gusenga, umwuka akamanuka. Haleluya! Noneho kubera ko hamanutse imbaraga, idini irakangarana. Rero ikibazo cya mbere kibaho iyo abantu buzuye umwuka, idini irakangarana. Abatambyi bakuru n'abanditsi n'Abafarisayo. Barabafata, baravuga ati: "Turababujije, ntimuzongere. Mugize gukora igitangaza, mwahagurukije umuntu umugaye, none muravuga yuko murashaka kuvuga ko byabaye mu izina rya Yesu twabambye." Baravuga ati: "Ubwo niko byagenze rwose, ntacyo dushobora guhinduraho." Ngo barabakubita, barabafunga. Bavuyeyo baragenda babwira abandi bati: "Badukubise, baradufunga." Ngo aho bari ngo bazamurijwe, baravuga ngo: "Mana," ngo, "twongerera imbaraga tuvuge ubutumwa kuruta uko twabuvugaga." Ngo noneho umwuka aramanuka, ngo barongera buzura umwuka, ngo hari bari barahatigita, ngo bavuga ubutumwa bashize amanga. Haleluya! Muzitegereze, muzabona ko ibintu byose byakorekaga bamaze gusenga. N'intumwa zabwiye abigishwa, abapfakazi batangiye kuba benshi, baravuga ngo: "Nimuze," ngo, "abapfakazi n'imfubyi barimo baracuranwa ibiryo." Barabwira ngo: "Ya, ntabwo bikwiriye ko tureka umurimo wacu. Nimutoranye abantu b'abiringirwa kandi buzuye umwuka, tubashingiye uwo murimo. Twe tuzakomeza umurimo wo kugira gute? Wo gusenga no kugabura iby'Imana." Icyo ni igice cya gatandatu. Ngo kandi bamaze kubikora, ngo umubare w'abigishwa uragwira, ngo ndetse n'abatambyi bamwe na bamwe batangira kuza kubasanga. Gera mu gice cya cyenda, ubone Petero arimo gusenga ari hejuru y'inzu, ngo arahishurirwa ko agomba kujya kwa Koruneliyo. Haleluya! Ugere mu gice cya 12, noneho niho nkunda cyane. Bafunze Petero, Herode avuga ati: "Ejo nzamutanga, nzamwica." Ngo baramusengera, bari wabo wa Yohani Mariko. Ngo marayika araza, aramukomanga, aramubwira ati: "Petero, tugende." Ngo asohokamo, aragenda, inzugi ziribwiriza zirakinguka. Zakinguwe n'iki? N'urufunguzo rw'amasengesho. Umuntu bamufunze, baramusengera, asohokamo mu bitangaza by'Imana, kuko yararenganaga. Nusengera umuntu wafunzwe kubera ko yakoze ibyaha, uzitonde, ubutabera bugomba kumukurikirana. Ariko niba umuntu yararenganye, ukaba ubizi neza ko yarenganye, ushobora no kwizera ko ibitangaza bishobora gukoreka mu buryo butunguranye. Haleluya! Igice cya cyenda, Pawulo yari arimo gusenga ubwo Ananiya yahishurirwaga, nawe asenga. Aramubwira ati: "Pawulo arimo arasenga, ari mu nzira ahitwa mu nzira igororotse kwa Simoni. Genda umurambikeho ibiganza, imboneranyi zimuvuye ku maso." Bari barimo gusenga. Igice cya 13, Pawulo na Barinaba, Imana yabahamagaye birije ubusa, barimo gusenga. Ibintu byose mu ijambo ry'Imana bikoreka ubwoko bw'Imana buri ku mavi, burimo gusenga. Njya mbyigisha abapasitori, ariko sinzi ko bizafata, ariko ndabisengera nabyo. Nkababwira: niba mushaka kuzamura itorero, yambwira abapasitori, nkababwira: ni umuntu urya repas 1095 ku mwaka, agasinzira amajoro 365, ari umupasitori, ntashobora kuzamura itorero ngo rikure. Itorero rizamukira ku mavi. Buriya ntimuzanibeshye ngo Remera yazamukiye kuri PhD. Nabonye abapasitori bafite PhD bashinga paruwasi, aho kugira ngo zizamuke zigasubira inyuma. Ushobora kugira PhD, paruwasi ikagupfana, ariko iyo ufite amavi akomeye, ntabwo Imana izagutererana. Haleluya! Mureke tujye ku mavi dusenge. Na buriya bubyutse Imana yatubwiye izabuduha, izabuduha, ndabizi izabikora, ariko tubusengeye, tubwingingiye, dushima. Njyewe nasenze Imana, ndibwa numva: "Imana, umbabarire sinzapfe ntabubonye." Imyaka maze mbusengera ni myinshi, amajoro naraye mbusengera ni menshi, ama repas niyirije sinyarye ni menshi. Izampa indishyi y'akababaro, mbubonesha amaso. Haleluya, haleluya! Kandi ubwo ndimo ndababibamo imbuto z'ububyutse kugira ngo tubusengere, kuko ubwo Imana yabivuze no kubikora izabikora. Kandi ubwo twubatse uru rusengero tukarwuzuza, hari igihe njya ntega amatwi nkumva agacu. Kera twajyaga turagira inka hirya iwacu mu Mutara. Iyo imvura yabaga yenda kugwa, imaze igihe kirekire itagwa, wajyaga ukumva hirya muri parike, ukumva ukajya wumva ibintu bivuga ngo. Hari igihe njya numva umuriri w'imvura y'Uwiteka. Kandi njya mbwira Imana ngo: "Mana, ubwo ugenderera abandi, niremera ntuzahasige, uzaduhereho." Reka dusenge Imana. Imbaraga zo gusenga guhindura ibintu, kandi nidusenga tuzabibona. Turagushimye, Mwamana yacu. Nta kindi tuba dukora iyo tuje gusenga, ntabwo tuba tuje kugutotesha amagambo. Tuba tuje kuganira nawe kugira ngo duhishurirwe ibiri ku mutima wawe, kuko ijambo ryawe riratubwira ngo imigambi yawe ntabwo ijya iburiramo. Ibyo wavuze, ibyo wasezeranije, iteka ryose urabisohoza. Twemerere tugusabe Mana. Hari byinshi wavuze kuri iyi paruwasi ya Remera. Wavuze ko uzahasuka ububyutse, ndetse waratubwiye ngo twubakire urusengero, ngo nyuma yarwo ngo uzatangira kubikora. Turabishaka, turabitegereje, kandi Mana, kugira ngo tuzabibone, udushyire ku mavi dusenge, abasaza n'abakecuru dusenge, abagabo n'abagore dusenge, abasore n'inkumi basenge, n'abana bacu basenge, kugeza igihe tuzabona ibitangaza byawe bikoreka. Muri Yesaya waravuze ngo: "Yemwe abibutse Uwiteka," ngo: "dore nshyize abarinzi ku nkike zawe Yerusalemu," ngo: "yemwe abibutse Uwiteka," ngo: "ntimukamuhwemere," ngo: "kugeza igihe azahindura Yerusalemu hakaba ishimwe mu isi." Reka Mana, ntituzaguhwemera, tuzagusenga. Tumaze imyaka tugusenga, n'ubu turakomeje kugusenga. Ntituzaguhemera kugeza igihe tuzabona iyi paruwase uyihinduye ishimwe mu isi. Ntituzaguhemera kugeza igihe tuzabona u Rwanda, nubwo watangiye kubikora, waruhinduye ishimwe mu isi, atari mu buryo bw'imiyoborere, atari mu buryo bw'ubukungu, ahubwo mu buryo bwo gukizwa. Urambure ikiganza cyawe bidusohoreze Mana, kuko gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi. Niba Eliya yarasenze ijuru rigafungwa, yakongera agasenga ijuru rigafunguka, turasenze ngo imvura y'umugisha igwe kuri iki gihugu, turasenze ngo imvura y'umuhindo igwe kuri iki gihugu, turasenga ngo imvura y'ububyutse igwe kuri iki gihugu. Muri iyi myaka turimo, Mana, ukore ibitangaza n'ibimenyetso, kandi uzabibona wese azavuge ngo: "Ibi ni Uwiteka ubikoze." Uhabwe icyubahiro, uhabwe ishimwe, ko tuzi ko udashobora kutubeshya, no kubikora uzabikora. Izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe tububone, mu izina ryawe Mwami wacu Yesu Kirisito, amen. Haleluya, haleluya, haleluya.